Abakurambere bacu baricaye baranza baratekereza bati uhagarikiwe n'ingo aravoma. Byaricaga agakiza mu Rwanda rwa Habyarimana. Uyu munsi mu kigereranyo cyacu cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku bya Agatha Kanziga, umugore warushije ingufu perezida. Burya ngo umuntu arivukira. Agatha Kanziga Habyarimana wabaye umugore wa Juvenal Habyarimana ni umwe mu bari ku ruhembe rw'abagize akazu karimo abacurabwenge ba Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, aho kuri ubu aba mu Bufaransa mu buryo butemewe n'amategeko nk'uko biherutse gutangazwa n'umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe gukurikirana ibyaha by'iterabwoba muri icyo gihugu, Jean François Richard. Akazu kari kagizwe na Habyarimana na Baramube ndetse na Agatha Kanziga, kakaba kari ako kugenzura igihugu haba mu by'ubukungu, ibya gisirikare, itangazamakuru n'izindi nzego zikomeye. Agatha Kanziga waje kongerwa izina rya Habyarimana nyuma yo gushakana na Juvenal Habyarimana wayoboye u Rwanda mu mwaka w'1973 kugeza mu mwaka w'1994. Uyu yavukiye Giciye ho mu yahoze ari perefegitura ya Gisenyi ku itariki ya 1 Ugushyingo w'umwaka w'1942. Uyu kandi yavukiye mu muryango uhagaze neza mu by'ubukungu kuko ise Gervais Magela yari afite inka n'imirima byinshi, akanakora ubushabitsi bw'imyenda ayivanye mu mahanga. Kanziga yize amashuri abanza i Rambura, mu gihe ayisumbuye yayakomereje i Butare mu ishuri rya Notre Dame de la Providence Karubanda. Nubwo amakuru avuga ko ayo mashuri atigeze ayarangiza. Ibyo kutarangiza amashuri kwe bigaragara mu gitabo cya Andrew Warris yise Steeped in Blood, Akazu and the Architect of the Rwanda Genocide Against the Tutsi, aho yibanda cyane ku buzima bwite n'ibyaha byakozwe n'abo mu muryango w'abari bagize akazu. Agatha Kanziga bivugwa ko atabashije gusoza amashuri ye yisumbuye kuko akiyarimo mu mwaka w'1962 amaze kugira imyaka 20 gusa, ari nabwo yahuye na Juvenal Habyarimana we wari ufite imyaka 25 akanagira ipeti rya suriyetona mu gisirikare. Batangiye gukundana ubwo nyuma y'umwaka umwe ku itariki 17 Kanama mu mwaka w'1963 bakaza kubana. Aba bombi babyaranye abana 8. Agatha Kanziga yigiriraga icyizere cyinshi bitewe n'uko yavukiye akanakurira mu muryango wishoboye, ariko uko gukomera kwe no kugira imbaraga nyinshi byarushijeho kugenda byiyongera uko umugabo we yarushagaho kugenda azamuka mu mapeti ya gisirikare kugeza aheretse ku butegetsi wari perezida mu mwaka w'1973. Uwo nta wundi ni Gregoire Kayibanda. Umugabo we amaze kuba perezida byabereye igihe cyiza Kanziga cyo kugaragaza isura ye ya nyayo. Umuryango we atangira kuwushyira mu nzego zikomeye mu gihugu, ari nabyo byaje kubyara akazu. Imbaraga ze zakomeje kwiyongera abinyujije muri uko kuzaho mu muryango we, na cyane ko bari bafite umuryango wagutse ugereranyije n'uwa Habyarimana. Agatha Kanziga kandi yatangiye gushaka uburyo ahuza umuryango wa Habyarimana n'uwe bwite, maze murumuna w'umugabo we Bararengana Seraphine wari umuganga uzobereye ibyo kubaga akanaba umwarimu mu ishami ry'ubuvuzi muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Butare, amufasha gushaka murumuna wa Kanziga witwaga Catherine Mukamusoni kugira ngo Kanziga akomeze kwizera ko ari we ugenzura ibintu bye byose. Kanziga kandi yashakaga gukora hafi ya Habyarimana kugira ngo hatagira amakuru n'amwe amucika, ndetse no muri icyo gihe umugabo we yari amaze kuba umukuru w'igihugu. Nyuma yo kuba perezida kwa Habyarimana, Major Theoneste Ruyizinde yagizwe ushinzwe ibiro by'iperereza, atangira kujya avana Kanziga ku rutonde rw'abari buherekeze umukuru w'igihugu mu ngendo yakoraga. Ntibyamugwa neza kuko byarangiye yisanze muri gereza
ashinzwe gushaka gukora kudeta mu mwaka w'1981. Lizinde yasize gusuzugura Kanziga no gushaka kubangamira akazu kari kagizwe n'uyu mugore n'abasaza be, uburyo na nyuma yo gufungwa Kanziga yashatse uburyo bwo kumwicira muri gereza ariko akarusimbuka. Ibyo gushaka kumwicira muri gereza biboneka mu ibaruwa Liyetona Koloneli Uwihoreye Charles yandikiye imiryango irengera uburenganzira bwa muntu mu Rwanda yo kuwa 27 Ukwakira umwaka w'1992, aho muri yo yagaragaje ko Kanziga n'abasaza be bashatse kwica Lizinde na bagenzi be bashinjwa gushaka guhirika ubutegetsi bwa Habyarimana. Icyo gihe Wallace agaragaza ko Kanziga n'abasaza be batumijeho wari umuyobozi mukuru wa gereza ya Ruhengeri Pierre Desire Cyarahani mu rugo rwa musaza wa Kanziga Protais Nyirazo, akaba na Prefet wa Ruhengeri, maze mu ijwi rye agata Kanziga Habyarimana asaba Cyarahani ko yamwicira abagabo batatu aribo Dr. Murego Donati utaravugaga rumwe na Habyarimana na Komanda Nsengiyumva wari uzwi ku izina rya Makofe ndetse na Lizinde. Uyu Pierre Desire yanze gukora ibyo yategetswe, maze kutubahiriza ibyo asabwe nawe byamuviragamo gufungwa no gukatira urugo gupfa, nyuma rwaje kuvunjwamo igifungo cya burundu nk'uko biri mu iyo baruwa ya Koloneli Uwihoreye. Kanziga binavugwa ko yagize uruhare mu rupfu rwa barumuna babiri b'umugabo we aribo Uwayezu Tresphore na Nzabakirane Melanie wari waravuye mu gipolisi akajya mu bucuruzi. Bombi bakaba barapfuye mu buryo bumwe bazize impanuka zidasobanutse. Aba bakaba barahowe kuganira na mukuru wabo Perezida Habyarimana, ariko ngo ibyo baganiraga Kanziga ntabimenye. Undi muntu Kanziga avugaho kugira uruhare mu rupfu rwe ni Diana Fossey, wamenyekanye cyane mu bikorwa yakoreraga mu Kinigi byo kwita ku ngagi, ariko akaza kwicwa ku bufatanye bwa Kanziga na musaza we Protais Nyirazo kubera ko yabangamiraga Protais mu bikorwa bye byo gushimuta ingagi akazigurisha mu mahanga. Urupfu nk'urwo kandi rwanahitanye Koloneli Mayuya wari inshuti y'akadasohoka ndetse na Somambike wa Habyarimana, ku buryo byanavugwaga ko ashobora gusimbura Habyarimana. Mayuya yari umuyobozi w'ikigo cya gisirikare cya Kanombe. Burya ngo Agatha Kanziga yari umugore wangaga Abatutsi cyane. Agatha Kanziga Habyarimana yangaga Abatutsi urunuka akanabanena, ndetse ibi bishimangirwa n'uburyo atavuze rumwe na bamwe mu bana be bakundanye akanashaka gushyingirwa n'Abatutsi. Urugero ni umuhungu we w'imfura Jean Pierre Habyarimana, ubwo yari umunyeshuri mu Bufaransa. Icyo gihe ngo yahahuriye n'umukobwa ukomoka mu muryango w'umwami wa Ethiopia Haile Selassie, barabengukana, ariko akojeje nyina ko agiye gushyingirwana n'uwo mukobwa. Nyina byamaganira kure, avuga ko uwo mukobwa afite imiterere nk'iy'Abatutsi. Kanziga yahisemo gushyingira uwo muhungu we umukobwa wa Kabuga Felicien, na cyane ko Kabuga na Kanziga bari bafitanye ubucuti bukomeye. Ntibyarangiriye aho, kuko n'ubundi murumuna wa Pierre witwa Rabo nawe byarangiye ashakanye n'undi mukobwa muto wa Kabuga. Urundi rugero rugaragaza urwango Kanziga yangaga Abatutsi, naho umukobwa we Jeanne Habyarimana nawe ngo yakundanye n'umusore w'Umututsi. Uwo musore aza kumutera inda, ariko Kanziga akibyumva we wazaberanyijwe n'uburakari bwinshi abifata nk'ishyano riguye, biza gutuma ahita yohereza uwo mukobwa we mu Bufaransa ngo bariho abyarira umwana, ku buryo yagarutse mu Rwanda agahita ashakirwa undi mugabo. Noneho reka turebe ukuboko kwa Kanziga mu itegurwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Agatha yari asanzwe afitiye urwango Abatutsi, ariko kuwa mbere Ukwakira umwaka w'1990, ubwo yamenyaga ko ingabo za RPA zatangira urugamba rwo kubohora igihugu, ibintu byahinduye isura ndetse birushaho kugira udubi. Yaba Kanziga, basaza be ndetse na Perezida Habyarimana ku bufatanye n'abandi bari bagize akazu bakashije umurego mu bikorwa byo gutegura umugambi wabo wa Jenoside.
Andrew Warris avuga ko Kanziga yafataga abatutsi nk'abantu baciriritse kandi b'abanyamahanga ku buryo atanigeze ashyigikira imishyikirano ndetse n'amasezerano y'amahoro yarusha, ndetse ngo byazanye agatotsi mu mubano we n'umugabo we wabaga ushaka gufata impu zombi. Kanziga kandi azwiho kuba yaragize uruhare mu nama zateguraga ibikorwa bya jenoside ndetse akanatera inkunga imishinga y'interahamwe yo gutegura no kugenzura uko jenoside izakorwa. Igihe ingabo za RPA zatangizaga urugamba rwo kubohora igihugu, Agatha Kanziga Habyarimana n'ingabo ze nabo batangiye kwica abatutsi ku bwinshi. Hari ijoro rimwe ryo muri Mutarama umwaka w'1991 ahagana saa 8 z'ijoro byabereyemo inama rukokoma yahuje Agatha Kanziga, Perezida Habyarimana hamwe n'abandi bantu mu bari bagize akazu barimo Joseph Nzirorera hamwe na Perefe wa Ruhengeri Charles Nzabagerageza wasimbuye Proteze Igira Nyirazo ndetse na Perefe wa Gisenyi Kome Bizimungu, tutibagiwe na Colonel Elia Sagatwa wari umunyamabanga wihariye wa Perezida. Iyi nama yasize hemejwe ko icyo bise umuganda, aho hari abasivili b'abahutu bishigishijwe imbunda mu ibanga bagasabwa gutanga umuganda wo kwica abatutsi, ndetse banababwira ko n'inkotanyi yose bahura nayo bayica kuko ngo gutemura urumogi biba bidahagije iyo utaranduye umuzi warwo. Kuva Habyarimana yajya ku butegetsi, Agatha Kanziga yakoze ibishoboka byose ngo agire ijambo rikomeye mu butegetsi bw'umugabo we. Hanateguwe ingengo y'imari izifashishwa muri icyo gikorwa ku buryo hemejwemo agera ku bihumbi 110 by'amadolari y'Amerika yagombaga kwifashishwa mu kubona intwaro, lisansi, imodoka n'ibindi bikoresho. Si ibyo gusa kuko hari n'ahandi Kanziga yatanze inkunga ya miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda yagombaga kwifashishwa mu kugura imyenda y'interahamwe. Kanziga yitabiriye izindi nama zigamije gutegura jenoside, harimo iyo yayoboye yabereye mu rugo rwa Pascal Simbikangwa i Remera muri Mutarama mu mwaka w'1991, iyabereye mu rugo rwa Colonel Sagatwa ari nayo Kabuga Felicien yasabiwemo gutanga inkunga ye, ndetse n'indi nama yayobowe na Kanziga mu mwaka w'1993 mu rugo rwa Wellars Banzi i Gisenyi. Wa 27 Gashyantare w'umwaka w'1994 nabwo Agatha Kanziga yitabiriye inama yari igamije gukusanya amafaranga yo gufasha interahamwe. Iyo nama ikaba yarabereye muri hoteli y'umugabo we yari ku Irebero yitwaga Hoteli Rebero Horizon. Iyi nama yaganiye ku musozo ku ikubitiro habonetse miliyoni 3. Kanziga niwe wayoboraga igihugu nyamara ngo rwihishwa. Kanziga n'ikipe ikomeye yaba mu muryango we yari amaze kubaka bageze ku rugero batashakaga kuvugirwamo na Perezida Habyarimana, ndetse bakaba banamukumira mu bikorwa byabo. Ibi byagaragaye ubwo Habyarimana yajyaga kuri ya hoteli yo ku Irebero, ariko akangirwa n'abacunga umutekano kwinjira babiherewe itegeko na Kanziga wari mu nama na basaza be. International Crime Database ivuga ko Agatha Kanziga Habyarimana yari ishyiga ry'inyuma mu kazu, ari nawe wari imbaraga zigenga ubutegetsi bwa Juvenal Habyarimana. Muri Kamena umwaka w'1994 Uwanyirigira Jeanne wari ufite imyaka 24 na Uwimbabazi Marie Claire wari ufite imyaka 22, aba bakaba bari abana ba Dr Emmanuel Akingeneye wari umuganga wihariye wa Habyarimana. Batanze ubuhamya mu Bubiligi, bavuze ko indege yari itwaye Habyarimana imaze guhanurwa bagiye mu rugo rwa Perezida kureba umurambo, bahageze bakarira, ariko Agatha Kanziga akaza kubabuza. Mu buhamya bagize bati yongeyeho ko ahubwo natwe dukwiriye gufata imbunda nk'umuhungu we Jean-Luc wari ufite imbunda ya Alafo. Ubwo twatangiraga gusenga, Agatha yatubwiye mu ijwi ryo hejuru ko dukwiriye ahubwo kujya gufasha interahamwe kwikiza umwanzi. Muri ako kamenya ababikira bashiki ba Perezida
bari bahageze na Musenyeri wa Kigali bumvise umubikira Godelive mushiki wa Habyarimana wari mu gikoni avuga ko abatutsi bose bagomba gupfa. Nyuma y'iminsi 2 jenoside itangiye, Ubufaransa bwahise buhungisha Agatha n'umuryango we burizwa indege bajyanwa mu Bufaransa. No mu Bufaransa, Agatha Kanziga Habyarimana yashatse kuhakomereza ibikorwa byo gutsemba abatutsi. François Maurice Adrien Marie Mitra aramwiyama. Yagize ati twahaye icumbi Agatha Habyarimana, ariko ni umusazi ushaka gukomeza guhamagarira abantu gukora jenoside kuri radiyo zo mu Bufaransa, biragoye kumucubya. Kugeza ubu imyaka ibaye 32 Agatha Kanziga aba mu Bufaransa. Icyo akora nta byangombwa byo kuba bafite, nubwo icyo gihugu cyanze kumuburanisha cyangwa kumwohereza mu Rwanda ngo aryozwe ibyaha bya jenoside ashinjwa. Icyegeranyo cyacu cy'uyu munsi tugisoreje ahangaha. Uwo wumvaga yari Claudius. Mwakoze cyane.